Yes, reka dukomeze tubasuze cyane mwe mwese mudukurikira muri ahantu hatandukanye. Mwaba muri mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda cyangwa se muri mu bihugu bigize ise hirya no hino muri diaspora, ariko muzi gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda. Hari abadukurikiye bakoresheje telefoni zabo, hari n'abadukurikiye bakoresheje computer. Reka mwese tubasabe gukora subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo mugirirwe amahirwe yo kujya mumenya amakuru yacu ku gihe. Rero inkuru y'uyu munsi, murabizi ko tujya tubategurira inkuru zibungura ubumenyi mu buzima busanzwe. Tugiye kubabwira akamaro ko gukora imibonano mpuzabitsina mu buzima, ariko birumvikana gukora imibonano mpuzabitsina n'uwo mwashakanye nibyo tuvuga. Ntabwo tubashishikariza kujya gusambana cyangwa se guca inyuma abo mwashakanye. Hano turibuze kwibanda ku babyemerewe. Ubushakashatsi bugaragaza ko kwifata bitabangamira ubuzima bw'umuntu, ariko gukora imibonano mpuzabitsina ku bashakanye bifitiye umubiri wa muntu inyungu nyinshi cyane. Mu ngingo z'abahanga zakozwe zerekanye ko gukora imibonano mpuzabitsina niyo byaba ku rugero ruke mu cyumweru hari akamaro bigirira umubiri, nk'uko tubitangarizwa kandi na Forbes.com. Himwe muri yo mimaro ni ikurikira: icya mbere ni ukongera ubushobozi bwo guhumurirwa. Nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina, umubiri urekura umusemburo witwa prolactin. Umusemburo utuma uturemangingo tw'ubwonko dukora cyangwa se twongerera ubwonko ubushobozi bwo kumva impumuro twiyongera. Hanyuma umumaro wa kabiri ni ukugabanya indwara y'umutima. Mu bushakashatsi bwakozwe muri kaminuza ya Queens University y'i Belfast ku bijyanye n'umutima, basanze gukora imibonano mpuzabitsina inshuro eshatu cyangwa se nyinshi mu cyumweru bigabanya ibyago byo guhura n'indwara y'umutima. Cya gatatu ni ukugabanya ibiro. Buriya ngo gukora imibonano mpuzabitsina nabyo ntaho bitaniye no gukora imyitozo ngororamubiri, kuko iyo umuntu arangije rimwe gusa ibingana no kwiruka mu gihe cy'iminota 15 kuri treadmill, igikoresho cya gymnastique umuntu yirukaho atava ahari. Hanyuma icya kane ni ukugabanya kwiheba. Inyigo yakozwe mu mwaka w'2002 ku bakobwa 233, abakobwa baryamanye na bagenzi babo bahungu bamwe bambaye udukingiza abandi batatwambaye. Ku bakobwa bahuye n'abahungu batambaye udukingiza basanze ikibazo cyo kwiheba ari gike ugereranyije n'abagenzi babo bahuye n'abahungu bambaye udukingiza. Ibi biterwa n'umusemburo wa prostaglande uba mu masohoro ukinjira mu bwonko biciye mu myanya ndangagitsina ye. Uyu musemburo ugabanya ibibazo byo kwiheba. Umwanya wa gatanu ni ukugabanya ububabare. Nyuma y'ibyishimo byinshi bibonwa nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina, hari umusemburo urekurwa witwa ositose ku rugero rukubye inshuro eshanu ku rwari rusanzwe ruriho. Uyu musemburo nawo utuma harekurwa
andorfe ariyo ikuraho ibijyanye n'ububabare mu mutwe ukabije. Ku bagore ho hanarekurwa umusemburo estrogen ufite ubushobozi bwo kugabanya uburibwe bubanziriza igihe cy'imihango ku bantu b'igitsina gore. Hanyuma icya gatandatu ni ukugabanya ibyago byo kurwara ibicurane na gripe. Ubushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Wilkes University muri Pennsylvania uvuga ko gukora imibonano mpuzabitsina inshuro imwe kugera kuri ebyiri mu cyumweru byongera 3% urugero rwa immunoglobe A ishinzwe kurinda umubiri. Hanyuma icya karindwi cyo tugiye gusorezaho ni ugukora neza ku ruhago rw'inkari imibonano mpuzabitsina kandi ituma uruhago rw'inkari rugeraho ubushobozi bwo gukora neza. Reka tubashimire mwe mwese mwakurikiye ikiganiro cyacu. Ese ibitubwiye byavuye mu bushakashatsi muremeranye nabyo? Niba wemeranye nabyo cyangwa se utemeranye nabyo, ushobora kwandika igitekerezo cyawe muri comment ariko ugakora subscribe, like ndetse na share kugira ngo ukomeze kugirirwa amahirwe yo kumenya n'andi makuru ndetse n'izindi nkuru nyinshi tugenda tubatangariza. Mukomeze rero mugire impagarike n'ubugingo ndetse n'umunsi mwiza.